amakipe by'umwareko azasohokira igihugu cy'u Rwanda muri CAF Champions League, CAF Confederation Cup, no kuvuga ekipe ya Police FC muri CAF Confederation Cup, ekipe ya APR FC muri CAF Champions League. By'umwareko kuri ekipe ya APR FC, ibikorwa byo kwibaka cyangwa se gushaka abakinnyi byaratangiye. Hari n'abavuga ko bagomba kuba bayivamo. Ekipe ya APR FC yamaze no gukonfirma itariki zatangira imyitozo. Imaze gukonfirma itariki zatangira imyitozo tariki 17 z'uku kwezi kwa gatandatu. N'ekipe ya APR FC yatandukanye n'umutoza Thierry Froger, ubwo abantu bitege ko mbere ya tariki 17 iribuze gutangira imyitozo ifite umutoza, ndetse na bamwe mu bakinnyi bashyashya, ndetse na bamwe mu bakinnyi baribuze ko bayivamo, byose byamaze kujya ku murongo. Biraba byagiye ku murongo kuko ni ikipe ya APR Football Club yamaze gutangaza itariki, sinzi ko izatangaza itariki nta mutoza ifite kandi mbari itariki 17 nta fizike ifite. Yitabye Imana we nabwo yati bari kuzahera mu bya fizike, nta head coach nabo bakeneye, nta head coach nyine, nta assistant coach, assistant coach. Niyo mpamvu iki cyumweru twese tuvuga ngo APR igomba kurarangije ni gahunda zayo zo kugira ngo yubake, haba kubatoza yewe no gutangira kwiyubaka mu bakinnyi. Ibyo rero yabitangira kubikora ari uko ikipe yabo nyine yatangiye kuvuga ngo tumaze gukemura ibi n'ibi n'ibi. Icyambere gikomeye cyane ni igihugu kumutoza wa APR mushya ugomba kuba ayitoza muri sezo itaha. Bari benshi bafite short list y'abatoza, ubumaze kugira ngo nka batanu nyine bafite short list, ariko harimo abagenda bagarukaho cyane, ngira ngo twaje tubagarukaho kuri radio abashyize bagiye babakurikirana cyane. Aha nago kwaje kubivuga cyane, gusa muri iyo kipe nyine ivuga ko hari n'amaraso mashya igomba kwiyongeramo, karere kwaje tubagarukaho ngira ngo bamwe basore bashobora kwibikamo, ndetse n'umutoza wungirije w'umunyarwanda. Umunyarwanda mutoza rero biravuga ko Thierry Imana ubiganiro ngo byabigeze kure rwose kuba yakurikiza muri ikipe ya APR Football Club, akava muri Academy ka Bayern Munich yatozagamo maze akerekeza muri ikipe ya APR. So mutoza wufugi mutoza uciritse, mutoza yatoje ikipe nka Lyon Sport mu 2006, ajya muri AS Kigali arayitoza, ajya mu ikipe ya Lyon Sport abadirite technique, ava muri Lyon Sport ngiye sura kwa mutoza wungirije wa Rick Rimaye, nyuma ava no mu Rwanda rwose ajya mu ikipe ya Namugo aragenda naho akora izina, maze naho arahatoza, ava muri Namugo ajya muri Simba yo muri Tanzania akorana na Gomez Daruza mugihe bari bari mu matsinda. Bigaragara ko rero uno mugabo nawe ategerejwe rwose kuba ashobora kwerekeza muri ikipe ya APR ku bigwi bye, akaba yaba umwasista. Ikindi bamwemereraho ni uko ari umugabo uri bilingue, ushobora gukoresha icyongereza neza igifaransa kuri communication, ari tayari cyane. Ibyo ariko none bigaca n'amarenga yuko amaze n'iminsi ari mu iyo kipe zabo za gisirikare, kuko arimo aratoza ikipe ya RG, ari nayo mpamvu bimuha akazi keza ko kuvuga ngo ashobora kuba yajya mu bigwi bya APR nawe akajya kubakamo izina rindi, izina yanditse muri Simba, yanditse muri Namugo, yanditse muri Lyon Sport, akaba yakomereza akazi muri APR Football Club. Gusa si we wenyine bivugwa, APR ishobora ko yagaruye umukinnyi wayo wakinaga kuri kabiri, mukanyira kubwira ko ari kuri bench y'abasimbura witwa Gilbert, akaba ari umwe mu bakinnyi nawe avuga ati uyu mutukinnyi nawe ni umukinnyi mbonamo talent nziza yadufasha mu bakinnyi baba bagomba kuba bafasha APR Football Club. Anakatandukana ni tandi ushobora gutandukana na Omborenga Fidele, nubwo bitaro bijana kuri right back, ariko ariko 90% bishobora kuba Omborenga amaze gutandukana APR Football Club. Mu magambo ntagarabwa release letter, ashobora no kuba yagira gutyo ukabona rongere bisubiriyeho bakaba bamugarura, ariko niwe bivuga ko ashobora gusohoka. Undi witwa Nitanga Emmanuel bakunda kwita Mangwende, ni umwana mwiza w'umusore ufite ibigango rwose, ufite na tayiza w'umunare, nawe biravuga ko APR Football Club ishobora kuba yamuzana mu ikipe yabo nkuru. Akaza uwitwa Muzungu, ni umusore dushima Imana Olivier, bahamagaye mu ikipe y'igihugu ya Ejo Bundi, akaba ari umuhinga wakinaga mu ikipe nubwo atajyanye n'abandi kuri Full Squad, ariko ashobora kuzajya gukina Sekafa, nawe ari mu bakinnyi APR irebamo akazoza. Undi bivugwa ni uwitwa Tuyisenge Arsene, nawe biravuga ko ashobora kuba yakurikiza muri ikipe ya APR Football Club. Abandi banzanira uwitwa Gad mwawe nayo umuzamu, ntabwo nyine makuru gere kuri iyo ubwanjye sindayakandagira, nabo tuvugana muri APR harimo bavugwa nabo abantu bavugwa, ariko abinyamakuru byinshi nagiye mbona bigenda bitaratara ko uyu musore nawe ngo yaba ari mu biganiro n'ikipe ya APR Football Club, akaba yaza ku munyezamu wa gatatu cyangwa wa kabiri bitewe n'ukuntu azabarusha Ishimwe Pierre. Ku banyamahanga b'abakinnyi twavugiye tuvuga intonde nyinshi, ntibarahitamo ngo batangiye guselekisiyona, ubu bazaba bamaze guselekisiyona bavuga ati kwamusinyishije, nkatwe Isibo TV na Isibo Radio twiteguye rwose kuzaba tubabwira ati uyu nguyu ahawe ikaze ahangaha muri APR Football Club, mugende mumenya ibye bijye bitandukanye.
ngibyo ibya APR Football Club isaba sokera igihugu uko bigiye bihagaze ibyayo ndetse nuko imyiteguro yayo nuko yamaze gutangaza itariki y'imyitozo tariki ya 17 ejo tundi twaboze tubiganaho ngira namwe muri studio babwira ati nirenze itariki ya 20 itaratangiye imyitozo izabiri muri risque kuba imyitozo igiye gutangiza kugitutu ni gute umutoza yakora imyitozo akaza wenda akazaza mu kwezi kwa kane itariki za mbere ugasanga asigaje iminsi 20 imusaba kujya muri Sekafa byaba bigiye kuzagorana kandi birumvikana n'imikino ya preliminary round muri CAF Champions League cyane ko nako turi mu bihugu birangiriye neza itazarangira preliminary round APR Football Club ikinye Sekafa ikarangira tariki enye z'ukwezi kwa munane ikaza gakina Super Cup Oya ikaze gakina Super Cup tete 11 muri wandikira na police igakijya muri preliminary 18 urumva yego igahitigaruka gakinamo champion mu hagati aho ngaho nka June ya mbere gute ikina retour ya preliminary round ni mikino myinshi cyane ahubwo inegeranye bisaba ngo umutoza agere kare cyane kabiri banavuga ko APR Football Club ngo Simba mu makipe shaka kwifuza kuzakina nayo kuri Simba Day irimo rifuza ko yazakina na APR nubwo APR itaraba official ibi nashiri nasharije y'imikino yegeranye cyane ariko umukino wabari mwiza cyane yaba ari umukino mwiza cyane kuri Simba Day muri Tanzania urumva na Tanzania babona bagwati se iyi Sekafa ko tubone giye kuzatubuza ibirori byacu kuko nabo Simba Day na Wananchi Day ziko ziza mbere rero bakabona ko Sekafa ishobora kuzazigonganisha cyane n'amarushanwa bafite iri imbere hakaza rero n'ikipe y'igihugu Amavubi tariki ya 24 izaba itangiye Sekafa y'ibihugu nayo igomba kuba irangira mu matariki nka 10 gutyo mu kwezi kwa munane ukabona ko bizaba byegeranye cyane ni ibintu rero ikipe igomba kuba ifitemo n'abakinnyi benshi uzi ko ifitemo harimo Claude harimo Christian harimo Mborenga na Mukatagiye harimo Ukajeje nyine wamaze kwinjira muri APR Football Club harimo Nzota Ntieri harimo Clement na Yunusu urumva akaza mu hagati mu kibuga harimo Ruboneka Jean Bosco yego urumva akaza kuinga Gilbert Mugisha na ndumva wenda nabo ngo wenda bavuga ko ashobora kwa na Arsene na mukagiye muna muzungu n'abashobora kuzajyana n'iyo kipe ugasanga rero APR ahubwo imisigaye imirakirisha abanyamahanga gusa ya bisigaje myitozo y'abanyamahanga n'abanyarwanda bake bake bashobora kuza bayigumyemo ngibyo rero ibyo twaba tubwiye ugumva ni nyina nyeza muri mukamu guguze ashobora kuzajyana n'iyo kipe y'igihugu yitwa Gad eh mwawe nayo ako ikiza nuko nyine n'imbiri butanye imyitozo kuri tariki 17 kuri timi nziza cyane ibya APR rero ni ibyo ngibyo yamaze gutangaza Police Football Club rero nayo tujye kugura abazagara u Rwanda polisi kumenya amenya gahunda yamaze kwibika urutahizamu w'abanyabugesera kuko nagara abanyarwanda ako biri mu biganiro rwa Fana FIFA nirija akaba rutahizamu watsinze ibitego byinshi ibitego 15 byose nubwo yanganyije na Mbaoma uyu musore bavuga ko yavugwaga ko bujya muri APR Football Club nkababwira ati uyu musore ntago azajya muri APR kubera ko aramutse abonye ubwenge igihugu tayari yakinira APR ariko atamufite ntago yajya muri APR ko kuri karita z'abakinnyi APR ishaka ashobora kuba atari ku rwego rwayo uko bamutekerezaho rero niyo mpamvu byarangiye ikipe ya Rayon Sports yari kanzakanzeyo ariko yabaye nk'iri mu kuzamura igiciro cye kuko Police Football Club yakoze miliyoni 40 zifunze neza cyane yakoze 40 zifunze irajyana 40 zishyira hariya Bugesera yabwira ati mwigabanire Rayon Sports irataruka ati 40 ntibishoboke ariko ni umukinnyi wenda ushobora kuzayifasha ariko ukeneye n'abandi kuzayifasha cyane tukareba ko izaba bigenda iyi kipe ya Police ariko nayo ubwo nikiri mu biganiro na Ganijuru Elia kuva mu ikipe ya Rayon Sports ngo yayerekezamo ngo ari kagafaranga ngo ari mara kareba akabona ngo nizije nishize iri kumuha make miliyoni 6 zifata eshanu ako sere yuko abakinnyi ba Arsene Ganijuru ko bayimaze bari kubaganiza abo bajyana Rayon Sports yo yacyari muri GSM yacyari Global Soccer Management ya Global Soccer yirekiriye nayo zatuyigaruka ho cyane kampani y'abanya Senegal y'aba Senegal rwose nayo zatuyigaruka ho cyane ariko kipe ya Police iri ku isoko rwose irimo yagenda ishakisha aho yakura abakinnyi hirya no hino ikaba yagenda yiyubaka muri rusange ikaba yareba niba izakubita umutaru dore ko iri no mu Rwanda kongera amasezerano kizigenza wayo muhajiri ya Kizimana nawe ariko ngo wabaciye menshi ahubwo ati banyamahanga murayabaha natwe mujye muyaduha mu banyamahanga ni ndutsinda ibitego nkanje ati nanjye mujye muyama nyaboneka ngo hafi 35 zo zivugwa aho polisi ngo yikama kamya mbwa ati twara 30 wenda ariko naye fate 30 yaba ari iyo 30 yaba ari ayo ngayo fate igifurumba rata amafaranga ugeze mu gihe cy'amasazi ruda profise ugifite forme nta kintu wazagara ese wajaje hejo ya 30
nyine ku myaka 30 ari muri 30 nyine nibageze 30 ngomba kurya amafaranga abafaranga 30 rero njya numva zaba arizo gizo gusa ngashaka 35 muri equipe ya police nayo izagarira urwanda muri CAF Confederation Cup hari namakuru yuko umutoza Mashami Vincent na amazi igihe ashaka bakinyi ngo nagiye no hanze gushaka bakinyi ubwo bazayizamo tuzabaga Uganda byo cyo Uganda yamaze kumvikana na Ogera akwara babwiye ko rwose bari mu biganiro kuri ubu ngubu bari barumvikana n'umusore w'ikipe ya Kiyovu Sport akaba muri Kiyovu Sport ubwo bari barakabakamo bakinyi babiri hari witwa Bayo Sharif Bayo hakaza n'umusore witwa Chilongozi nawe bavuga ati no winga yimwe n'unda gaca ku yindi winga twa dufite winga ziguruka cyane abari barabitekereza kuba bavugana cyane bakareba kuba muzana abo ni bo bakinyi Mashami Vincent nawe ari mu kugenda tereta byavuga ko ari n'umukinyi w'umwataka wundi yashaga ari Bugande ariko ntibyaje gukunda kumwataka afite diru hanze zo kwerekeza mu gihugu cya Turukiya kuba yajya mu igeragezwa ibyo rero byatumye nyine ikipe ya polisi itabasha kuba yamwegukana uyu musore wundi mugenzi we muri rusange uko niko bimeze cyane ibyo ngibyo rero nibyo ngibyo haba ekipi ya Police FC na ekipi ya APR FC ubwo Rayon Sport yo nago birasa nk'aho igituje cyane maze iminsi sinyana n'abaterankunga bashya amafaranga rwose ngo ari n'amakuru yuko amafaranga bayabonye igisigaye ni ugushaka abakinnyi nayo ubwo nayo nyine nigera bishaka cyangwa se abijya mu biganiro nabo tuzagenda tubagaruka gusa amakuru hari nuko hari kampani yo muri Senegal Global Soccer Management bari gukorana mu buryo bwo gushaka abakinnyi yo management company ubwo igufasha ekipi ya Rayon Sport ubwo umukinnyi baganira nawe wo twamenya nawe twamubwira cyane ko turi muri transfer window mu gihe cyo gusinyisha abakinnyi bamwe basinyira ama ekipi abandi batandukana nayo ubwo abasinya muri ekipi ya Rayon Sport nabo twabagarukaho hanyuma mu Rwanda ngira ngo ni nibyo ngibyo nta kindi wenda kidasanzwe ku ma ekipi kireke ekipi ya Rutsiro na ekipi ya Vizio yazamutse mu cyiciro cya mbere Jari mundu cyane hariya irutsiro banyarutsiro mbakomera amashyi cyane abafana baragaragaye nubwo mutazakina muri cebe mukebera ni rubavu nubundi ariko byagaragaye ko rwose umukunzi w'ikipe ya Rutsiro yarishimye byari byishimo bikomeye cyane ngirango nuko nenda nibaje guha ama video yabo neza rwose ngo banzuye terekeho abanyarutsiro kukavumbi kabo mu biki byose bari byishimo cyane bavuga ati ikipe yacu izamutse mu kicyo cya mbere yatsindaga ibitego biri kubusa ikipe ya Muhanga maze irutsiro rwose baravuga ati duzane n'ingoma nibiyiko n'amasafuriya n'ibiti byose papa bakubita turaje byari byishimo rwose nanjye narahombye kuba ntari Rutsiro ariko Rutsiro FC yagarutse mu cyiciro cya mbere ubwo abanyarutsiro rwose badakurikiranye Kongzi rwose kuba mwagarutse mu cyiciro cya mbere abandi nabo bazaga mu cyiciro cya mbere ni timu yacu ikipe yashinzwe muri 2008 Vision FC ariko ni Rutsiro nyine yazamutse Vision nayo yego Vision FC ni chipu mugabo witwa Birungi amaze gushira amafaranga bita batela ngunga yageraga no ku rwego rwo kuzamuka ariko ngo arukuntu yagezaga bambeshaga baramwibaga urumva ariko ubu yari yarakaniye twita bitwa ba mutebi lash bitwa ba kamusoma shoti bayarekuraga muri centre yego ikipe rero yanganyaga yatsindwaga n'iye tsindaga ikipe ya inare ibitego biri kuri bitatu kuri bibiri nuko umukino waje kurangira gusa wari umukino w'indi yankurye ng'intare zacenze ikipe ng'abantu bose bavuze induru ariko birangira nyine batsinze ariko birangira batsinze muri intare rwose umusore witwa Rene ni umusore wigaragaje yaje guhitiramo ibitego biri no mu kanya mvuye kuri muri interscolaire akubisa ikipe yitwa Apayere ya Gasogi Junior yayo ayicenze nk'icenga amazi afite umupira mwinshi cyane niwe mukinyi mbonye z'umupira mu Rwanda winga macacaga akoresha ashaka aradribura hose bagenda buracenga gacagati mwese mugakubita mugasigara mugwirana mwese mubona yatambutse bose bari kugurega ngo yango araduteze kandi mwe uragonganisha afite tari dasanzwe yana ya Eva na cyakore hari ya ekipe hari ya byari bibi cyane ariko meze Vision y'Inyamirambo Kampala ndagusuhuza cyane nabandi ba Yves mwese mwabanye muri ekipe umutoza fisi urowe kiyo kitibwa nawe nkubuziza nyo nawe Birungi uri mukwano gwange umanyi waleta mujibu kasurine tujye kulaba no kugamba program ya team ngo inzo yiyambusa nako yambize sika nabasambi we bare nawe kuyambuse team tujya kudamu bizye se na rimabeshi cyane eh ya president umugani okay ubwo butumwa babwumvise congratulations rero kuri ekipi ya Rutse na ekipi ya Vizio yazamutse mu cyiciro cy'ambere mu Rwanda nibyo ngibyo nta byinshi cyane biri mu mikino y'amaboko cyangwa se volleyball muri basket ariko ikipe ya APR yafashe Kepler irakubita
urumva irangije rwose irazige yishira ku gakano muri basketball ikipe ya APR nyine ubwo ya yihaniza gakepura nyine yibwira ati genda wigicara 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 wigicara.